Mana data mana ishobora byose mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye Mana kuko tugufite nk'Imana. Jambo ryawe riratubwira ngo mbega hari irindi shyanga ririho ryagira Imana iryitaho, Imana ikomeye kuko Imana yacu igitwita ikabana natwe. Oya ntaryo, kuko niweho Mana yonyine, niweho Mana yo kuvugwa, niweho Mana yo gusenga, niweho Mana ishobora byose.
Mana mu mwanya nk'uyu nguyu mwiza waduhaye wo kuboneka imbere yawe, twikoreye ibifuzo byacu. Ijambo ryawe niko ritubwira ngo imitwaro yacu yose tuyigwereke, tuyikwikoreze, kuko utwitaho, kuko uduhozaho amaso, kuko uduhozaho umutima. Kweretse ibyifuzo by'ubwoko bwawe, ibyifuzo by'abaja n'abagaragu bawe, Mana ishobora byose, kugira ngo webera hose icyarimwe, ugenderere buri wese, umukoreho, umusubize. Mana umutima utendebutse, umutima ufite ubwoba, umutima ucitse intege, uwo nguwo ukomeze muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo. Ufite icyifuzo, urimo kwibaza ngo mbega mu gihe nk'iki gutabarwa kwanjye kwava hehe, mu izina rya Yesu Kristo twikoreye icyo cyifuzo cye nk'itorero, turakikweretse mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo wigaragaze. Mana wongere ubuhamya ku bundi, kugira ngo abantu bamenye ko Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Kandi mu gihe nk'iki Mana, amahanga yose, isi yose turabakweretse Mana ngo abantu baguhindukirire, baguhanga amaso, kuko nta n'umwe wigeze ukwizera ngo akorwe n'isoni. Urakoze Mana kuri kumwe natwe, kandi ukomeza kwihesha icyubahiro. Dore tugiye kumva ijambo ryawe Mana, ijambo ryawe rirakomeye cyane, kandi imitima yacu irarisonje, imitima y'abiki gikeneye ijambo ryawe. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ijambo ryawe rize, urinyujije ku mukozi wawe, umufashe, kandi ryinjire mu mitima yacu, kugira ngo ribashe gusohoza icyo baritumye. Urakoze Mana, turagushimiye kuri kumwe natwe, kandi ukomeza kutugirira neza. Tubisabye mu izina ry'Umwami n'Umucunguzi w'ubugingo bwacu Yesu Kristo. Ko rero twababwiye ubushize ko uyu munsi tugerageza kuvugaho gatoya ku bijyanye n'ibihe by'imperuka, ndetse no kwitegura kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo. Tukazabikomeza uko Imana izaduha umwanya, tukabyibukanya, tukabiganiraho, kuko bigira umumaro munini kubimenya. Utekereze nawe uramutse uri muri highway ahantu, ukaba udafite ibyapa bikuyobora, ukaba utanafite na GPS ahantu, ukaba nta muntu nawe urimo kuyobora, nubwo uri muri freeways cyangwa se mu mihanda yo mu makariti, uri ahantu utazi, ikintu gikurikiraho urakizi. Hariho ingaruka ebyiri uhita ubona. Ugira ubwoba cyane uri muri iyo modoka, kuko ushobora guhura n'ingorane ukagonga cyangwa se ukanayoba. Ibi bigereranyije no kuba abantu barimo kugenda mu rugendo, bakaba badafite ibimenyetso, bakaba badafite amakuru ahagije y'aho bagana, ababwira aho bavuye, aho bageze, n'aho barimo kujya. Ibyo bintu biteye ubwoba. Impamvu itumye dutanga iki cyigisho ni ukugira ngo dufashe abizera, kugira ngo bamenye aho turi, aho tugeze. Kuko burya mu ijambo ry'Imana hariho duhabwa amakuru y'ukuri adufasha kumenya, tugahabwa n'imiburo adufasha kumenya uko twitwara, akaduhishurira n'ibihe duhagazemo, bigatuma twabaho tudafite ubwoba cyangwa se tudashobora kuyoba. Kangaruke kuri ibi bintu bibiri mvuze, ubwoba no kuyoba. Bibiliya yavuze ko ibihe bibanziriza kuza kwa Yesu bizabamo ibihe bigoye kandi birushya. Ndaza kubigaragaho, ndabisoma mu byanditswe. Bizatuma abatuye isi bose bagira ubwoba, batinyishwe n'ibyo bintu. Bizaba ari ibintu bidasanzwe, bizaba ari ibintu biremereye, bizaba ari ibintu bitari munsi ya kontrole y'ubwenge bw'abana b'abantu, bitera abantu ubwoba. Bimwe bizaba ari ibintu biriho bitambuka mu ngoma no mu bihugu, ibindi bizaba biriho bigaragara ku ijuru mu kirere bitigeze bibonwa,
ibindi bizaba ari uko abantu bitwara n'ibyo bakora mu isi, noneho ababibona bagira ubwoba. Icyo ni kimwe kizatera abantu badafite amakuru yabyo bazagira ubwoba. Ikindi cya kabiri Bibiliya ivuga ngo nuko abantu bazayoba. Kuyoba kw'abantu b'Imana ni iki? Bisanzwe iyo umuntu amaze guta inzira arayoba, abategereje umuntu bamubwira ngo aho uriga ntabwo ari mu nzira. Abantu bazayoba, hari impamvu zatuma bayoba. Iya mbere ni iyi: bazayoba kubera ko hazaba hari abantu babayobya baje gusa. Umwanzi mu byo azahagurutsa mu bihe bibanziriza Yesu kuza, azahagurutsa bamwe mu bigisha, ahagurutse n'abandi hirya hino bayobya abantu. Yaravuze Yesu ngo bamwe bazaza bavuge ngo njyewe Yesu, ngo nibarangiza bakora ibitangaza n'ibimenyetso ku kanya bazure n'abantu. Noneho abantu rero bahita babakurikira, abakurikiye ikinyoma. Aravuga kandi ngo hazaza n'abarimu bigisha, bareke inyigisho zikwiriye, bagoreke ijambo ry'Imana, hanyuma bigisha abantu, barya abantu badafite urufatiro rw'ibyanditswe byera bashikamyeho, bumva izo nyigisho, kuko abazaba baziteguye bazaba bafite inyungu inyuma yazo, ngo bashaka ko abantu benshi babakurikira. Icyo gihe ijambo ry'Imana riravuga ngo bazayobya abantu benshi cyane kandi babakurikira. Ngaruka ku bintu birimo kuba ubu ngubu rwose biri imbere yacu. Burya rero iyo habaye ikibazo abantu bose bagira ubwoba, kubera ko abantu bavuze ubushize ngo umuti wa corona wabonetse n'umusatsi, kandi mugende mu gufata Bibiliya ye uhere ku rupapuro rwa mbere. Ntibanavuze ngo ugende urusoma, baravuze ngo ugende ureba ugasatsi. Niko bavuze. Ntibavuze ngo ugende usoma urupapuro, baravuze ngo ugende ureba hari agasatsi. Njya kumva umusaza umwana muri Dayton navuze ati ndakabonye. Abantu baramubaza ati muze ukabonye? Ati mukubara mu bice 26. Muri Kongo ngira ngo hose nakubwira bo babonye imisatsi myinshi ngira ngo, kuko boza amazi abandi barayanywa, uno muti wabonetse. Ikindi rero namenye nanone nuko ubushize nababwiye, sinzi umuntu wo ku rusengero rwacu wapostinze video y'umuntu wo muri Tanzania arimo yigisha cyane ku bya corona, atanga n'imibare. Ejo muri kandi baramugaruye ku rubuga rwa Dayton, niho namubonye. Bwa mbere yaje arimo gukangurira abatanzania ko arimo kubabwira ko bamuyoboka bakamwumva kuko afite ijambo ribayobora muri kino gihe gikomeye. Ariko amakuru yatanze n'inyigisho yatanze zari inyigisho zitari ukuri, kuko yahamije neza ko itorero ritazajya mu ijuru, Yesu azadusanga hano mu isi izahinduka nshya. Ikindi yavuze ko gusenga muri bino bihe hari byenda bitari ngombwa, kubera ko n'ubundi ibihe byabagezeho. Ariko kindi yavuze kiri mu buhanuzi, yavuze ku bintu, aravuga ngo corona yakozwe n'abantu ba Magogi. Kandi ubundi ahantu handitswe Gogi na Magogi ni ahantu babiri muri Bibiliya. Ahambere handitswe ni muri Ezekiel 38:39. Aho hantu ni wavuga Gogi na Magogi. Kandi by'ukuri icyo gihe cy'iyo ntambara yanditse aho ntabwo kirajya. N'ubuhanuzi burebana n'Abisirayeli gusa. Ni igihe amahanga azateranirizwa hamwe kurwanya Abisirayeli, kandi Imana ibikeneye kugira ngo bayigarukire. Aho nibwo buhanuzi buri. Iyindi ntambara ivugwa mu byahishuwe mu bice 20 irimo Gogi na Magogi. Iyo ntambara yo izabaho nyuma y'imyaka 1000. Niho Satani azongera kurekurwa ngo arwanye itorero, arwanye Imana, arwanye Yesu n'abantu be. Ibyo kandi ntabwo biragera. None ejo bundi agarutse ahita avuga ngo ni jyewe Eliya. Abamwumvisega ku rubuga rwa yaravuga ngo ni jyewe Eliya. Biranditse ngo mbere ko Yesu azatuma umuhanuzi azongera kugarura Eliya muri ibyo bati ni jyewe Eliya wagarutse. Ari umubembe nawe wo muri Kongo wise Yesu w'Abanyafrika. Ejo bundi yaguye muri Kenya gangira ngo mwarabyumvise amaze gupfa, baravuga ngo wa undi Yesu yapfuye, noneho mujye kureba mu bitaro yaguye. Hari ibintu byinshi birimo gutambuka.
ibi byanatumye arizo bitubera impamvu zo kugira ngo dufashe abantu b'Imana. Umwanzi yahagurukije ikibazo, ahita ahagurutsa n'ibindi bijyana n'icyo kibazo, kuko ababona ko abantu ubwenge bwabo n'amarangamutima yabo n'imbaraga zabo zashize, uwo ari wo wese yabajyana aho bashaka. Ubu ngubu waramuka avuze ngo abonye umuti wa corona, uretse n'abaturanye nawe, n'igihugu cyose cyamuyoboka n'ubutegetsi bwamuyoboka, kuko abantu bose ikibazo cyarenze kontrole yabo. Ubwo rero kubera izo mpamvu n'izindi zitumye ngaruka ku gutekereza, kwigisha, guhugurana. Hari ibyo twibukanya, hari ibyo duhugurana, tunasaba ko abantu b'Imana babikangukira. Uyu munsi ndagaruka ku bihe. Ibihe nibyo mvugaho. Ibihe byavuzwe n'Umwami Yesu, ibihe byavuzwe n'abahanuzi, ibihe byavuzwe n'abasenga Imana. Mu myaka yashize hari abavuze ngo Yesu yaje, kandi aravuze ngo mwambara amakanzu yera mwese mujye ku musozi runaka, araza kuba hageze abatahagera, kandi abantu bajyayo bambara amakanzu yera, bajyayo bararayo, birirwayo, bamarayo iminsi 3 barataha ntaho babonye. Abantu ko baravuga ngo hari imberuka ishobora kuba yabaye, ariko mu by'ukuri ntabwo imberuka yabaye, ikibazo cyo kirahari. Nijoro navuze ijambo ku bantu benshi. Hari abantu bungubu turimo kwambicirwa nka bitatu. Abantu bamwe ni ngaho ntacyo bibarebaho, ntacyo babivugaho, baravuga ko bitabareba, bitari n'ibyabo. Umubare w'abantu bameze batyo birengagiza ukuri kw'ibintu bihari. Uko kuri ko kurahari. Ntabwo wambwira ko ahantu hapfuye 8,000 mu gihugu urimo mu gihe kitarenze ukwezi, wavuga ko icyo kibazo wewe utakireba. Mu gihe wumva ko miliyoni y'abantu yafashwe n'indwara imwe mu gihe kimwe, ibihumbi bisaga 60 cyangwa 8 bikaba bimaze gupfa ku isi, ni wanyu muri state utuyemo hari umubare. Uko kwisinziriza no guhuma amaso ngo utarebe ibiriho kwaba ari ukwirengagiza ukuri. Ariko umuntu w'Imana uko ajya bikora urabibona, ufite uruhare runini guhagarara aho hantu ugakiza abantu, kubera ko urasenga, kuko amasengesho yawe afite umumaro munini cyane. Mu bihe nk'ibi by'umwijima nicyo gihe bakenera urumuri. Ntabwo urumuri rukenerwa izuba riheriva, ariko iyo umwijima waje ucana itara. Umukristo akenerwa mu gihe krize yabaye, yaba intambara. Tujya gusoma mu byanditswe ko umuhanuzi yashakwaga cyane mu gihe intambara yabaye. Umwami akavuga ngo biragenda gute, bakajya kureba umuhanuzi. Kandi umuhanuzi uriho ubu n'itorero. Ijwi ry'itorero niryo jwi ry'umuhanuzi, kuko bafite ibyanditswe byera, bafite ihumure, bafite umurongo, bafite icyerekezo, kubera ko Yesu abayobora, Umwuka Wera abayobora, n'ibyanditswe byera bafite bibayobora. Rero ndagira ngo mfate umwanya usome gato y'ibyanditswe byera. Ndabisoma ahantu habiri. Nabasabye ko umuntu yaba afite byenda nk'ikayi ye cyangwa ikaramu akabyandika, kuko n'igihe yaba ari mu rugo byamufasha ku giti cye. Reka mbanze ndebe gatoya urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike ibice 5, hanyuma dusoma aho hantu. Ndahera ku murongo wa mbere. Haravuga ngo, ariko bene data, iby'ibihe n'iminsi ntimugomba kubyandikirwa, kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro. Ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazabasha kubikira na hato. Ariko mwebwe bene data, ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure k'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo,
n'abana b'amanywa, ntituri ab'ijoro cyangwa ab'umwijima. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso, twirinde ibisindisha. Amen. Ndongera nanone somo urwandiko rw'Abaroma, usubira inyuma ho gato mapaje hafi tujye ku gice cya 13 mu Baroma murongo wa 11. Umutwe w'ijambo ravuga ngo nukuba maso. Haranditse ngo nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose, dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze burenda gucya, nuko twiyambura imirimo y'umwijima, twambara intwaro z'umucyo, tugendana ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishyari, ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo, kandi ntimuhurwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Amen. Tari nsomye Abaroma 13 murongo wa 11. Ngarutse ku bihe gatoya. Ese ni ngombwa ko umukristo amenye ibihe? Yego. Biragoye gusoma ibihe ku bantu benshi, ariko Imana hari icyo yadufashijeho kumenya. Twebwe dufite ijambo ry'Imana, tukagira n'umwuka wera uturimo, tukagira n'abayobozi batwigisha, baduhugura. Ibyo byaba bihagije kugira ngo umuntu atayoba. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo mpakanya gato mbane nawe Yesu, kuko umwijima ukabije kuba mu isi. Umva akanya gato numva ijambo ryawe. Ijambo rifite umumaro muri kino gihe, kuko ntabwo ari ijambo ry'umuntu, ni ijambo ry'Imana. Pawulo abwiye Abatesalonike ngo si ngombwa ko iby'iminsi mubyandikirwa, kuko mwagombye kuba mubizi. Timube nk'abantu bagenda nijoro basitara, ahubwo mwebwe mwagombye kuba mubizi. Gute? Icyo mbabwira kimwe n'iki, ntabwo umunsi wo kuza kwa Yesu neza Bibiliya yamaze kuvuga ko ntawuzi. Icyo cyo rwose tucyumvikaneho. Yaravuze Yesu ubwe ngo nanjye ubwanjye sinzi uwo munsi, n'abamarayika ntibawuzi, ntawe uzawumenya, nubwo azasenga akanahishurirwa ntazamenya uwo munsi, keretse data wo mu ijuru niwe ufite iby'uwo munsi. Abantu bashobora kuvuga ngo dore ko turagereranya byenda hari ngo isi izashira mu 2020, ubwo bitabaye izashira mu 2030. Abo ntugatindane nabo ngo hari icyo baba bakubwira hoya. Yahise avuga ngo dore ibyo kuza k'umwami bizatungurana, ntawe uzabyite bazababyite. Yaravuze ngo kurya umujura ajyaza mu gicuku wasinziriye agacukura inzu akinjira akakwiba. Yakoresheje iby'umujura n'ukuntu yiba, kandi arongera akoresha inyamaswa yatezwe mu mutego kundi itunguru ugahita yinjira mu mutego. Niyo magambo yakoresheje ashaka kuvuga ngo nta muntu uzerekwa iby'uwo munsi. Yabiyerekwa, yaba umuntu uko uzakubwira ngo mbonye kuza kwa Yesu ari mu mwaka utaha, tugatinde kubyinyura, kuko ijambo ry'Imana riribyemera. Iby'ibihe rero ndagira ngo byenda tubigarukeho, tube nk'abasoma ibice bimwe bijyana n'ibihe. Niki Yesu yavuze? Ndibuka abigishwa baramubwiye amaze imyaka myinshi cyane. Yaba natwe twari tugize uwo mutima. Abigishwa babanye na Yesu barajyana ngo buce umunsi umwe binjira mu rusengero. Urwo rusengero rwari rwarubatswe n'umwami Herode, arwubakiye abayuda kugira ngo babone uko bamuyoboka mu bwami, kuko yari ingoma y'Abaroma. Noneho rero wera umuguverineri asaba, yari umutegetsi, yubakira abo bantu ngo banezerwe, kuko bakundaga urusengero, banezerwe dore ko urusengero rwa mbere rutakiriho, arwubaka neza uburyo butangaje. Rwari n'ibizumba 38, urusengero rwubatse neza. Yesu ngo agere mu murwa Yerusalemu, abigishwa baramubwira bati ngwino biriya nyubako ni nziza pe, amabuye meza y'amabara n'inzu ndende y'ibyumba byiza.
Yesu yikubise amaso umwuka ahita muza mu kwera umwana w'Imana. Arababwira ngo rero mbabwire ibi munyeretse ndabibona. Ariko hari hafi kandi y'imyaka umwaka wa 70 imbere, noneho murazi ko igihe ku ngoma y'Abaroma Yesu amaze kuvuka mu gihe cy'imyaka wa 70 kuva Yesu avutse, habaye ikintu gikomeye cy'intambara. Nicyo cyasenye uwo murwa n'urwo rusengero rwasenyuka. Abisirayeli bose n'ubwoko bw'Imana uratatana bujya mu isi. Bari hamaze imyaka isaga 1,000 hejuru, bari hanze y'igihugu. Iki nzakigarukaho kuko kiri kimwe mu bimenyetso bikomeye, kuko ubwoko bw'Abisirayeli buzigisha abantu Imana mu bijyanye n'imperuka y'ibihe, buzaplayinga role ikomeye cyane mu gusohoza ubuhanuzi. Hanyuma rero Yesu arababwira ati umva rero mbabwiye iby'inzu igiye guse ntimuzasibona n'ibuye risigara rigeretse kuri rindi. Ahita atangira kuvuga ivyo kurimbuka ku Yerusalemu. Uwo murwa wari umeze neza, arababwira ati umva rero ariko mutareba, amaso yanyu nareba mu gihe gito cyane uyu murwa mureba mwiza n'urusengero ruri hano bigiye kuba bitakiyana. Intambara igiye kuza izabisenya, namwe muhungu. Arababwira ngo muzasenge cyane ntibikabe mu minsi y'imbeho, ntibikabe muri winter, kuko muzi ko mu Israel naho hagira winter, ntabwo ariko muri Afrika bagira winter time. Ntibikabe ibihe by'imbeho kubera ko icyo gihe muzahunga mwiruke, kandi yaba byari byiza ngo n'abadamu batwite bazabe batwite icyo gihe, kuko bizaba ari igihe cy'umubabaro mwinshi cyane. Akimara kuvuga ivyo ahita avuga n'ibyo kuza kwe. Abigishwa baramubaza ngo noneho uvuze ibintu bidukomereye, reka tukubaze, kuko uwo mutima twe tutawugiraho kubaza ivyanditswe no gusenga ngo mwami kuhagarara ute muri ibi bibazo. Baramubaza ngo tubwiye, tugize impungenge ivyo bizaba ryari? Ikibazo cya kabiri, mbese kuza kwawe ko kuzaba ryari? Icya gatatu, imperuka y'isi izaba ryari? Ibibazo bitatu. Tubwira ivyo gusenyuka k'uyu murwa wacu kapitali Yerusalemu bizaba ryari? Nawe uzagaruka byari kuvuze ngo uzabasubiye mu ijuru, uzaza ryari? Tubwire nuko iherezo ry'isi rizamera. Nawe Yesu yahise aterura amagambo arababwira tumva rero ntabasiga mu mwijima, kambabwire ibihe bizabanziriza kuza kwa. Reka mbabwire iby'ibihe kandi muzabimenye. Ndaza gutanga inama mu kanya Yesu yatanze ziri muri Bibiliya ku mukristo, ndazitanga mbere ko mva hano nkivuga iby'ibihe. Reka mbe ngunyarwa gatoya usome muri Mariko 13 murongo wa 1 kugeza ku wa 5. Muri Mariko tuhasome ibice 13 turebe iby'ibihe byanditse aho, wera ku murongo wa 1 ukageza ku wa 5 mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Mariko. Cumi na gatatu murongo wa 1 kugeza ku wa 5. Ubundi umutwe w'ijambo uvuga ngo imenyetso byerekana kurimbuka ku Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Ibi kandi zanditswe mu butumwa bwose ko ari bune uretse byendo bwa Yohana, ariko aho nasomye henshi hariho ibi bimenyetso. Avuye mu rusengero umwe mu bigishwa be aramubwira ati mbega amabuye, mbega imyubakire, mbese aho mwigisha nawe urabireba, urirebera? Yesu aramubaza ati urareba imyubakire minini, tiyazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono yerekeye urusengero, Petero na Yakobo na Yohana na Andereya bamubaza biherereye bati tubwire izo bizabaho ryari n'ikimenyetso kigaragaza ko igihe bizasohoreramo cyegereje ni iki? Yesu atangira kubabwira ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Usomye kandi nanone muri Matayo
24 umurongo wa mbere gusa ku wa gatatu. Se duhindure icyo kibazo cyagarutse aho nyine hatandukanye, ariko ni igihe kimwe byari ko bibazwa nuko byanditswe n'abanditsi benshi, ariko ni icyo gihe naho haravuga ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwa be baramusanga, bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, ntimurebe ibi byose, ndababwira ukuri yuko hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni iki? Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni nge Kristo, bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Amen. Ndimo gusobanura gakeya ku bijyanye n'ibihe by'imperuka bibanziriza kuza kwa Yesu. Hari ikindi kimwe kiri muri, ngira ngo ni muri Luka, cy'ibyorezo. Ibyo tumaze kubona hano ni ibimenyetso bizabanza kubaho mbere ko Yesu agaruka, ariko baravuze ngo nimubibona ntabwo imperuka izaba yabaye, ahubwo bizaba birimo kubabwira ngo kuza kwe kuri hafi. Mu byo yavuze tuzabona, yavuze ngo ko tuzumva intambara, tuzazumva icyo gihe kandi nta TV zari zihari, n'amaradiyo nibaza ko icyo gihe atarahari, ariko yaravuze ngo muzumva, ntabwo yavuze ngo muzumva amakuru, noneho mwumve n'ibinyoma byayo, yazaba n'impuho, ibintu bizenguruka cyane byinshi bivuga ku ntambara, muzumva amakuru y'intambara. Ubundi umukristo rero gusoma ibinyamakuru ni byiza, kureba TV ni byiza, no kumva radiyo ni byiza. Imperuka uko izasohora yayica mu bihugu, ibintu biri bikoreka ku isi, nibyo bizatwigisha cyane, bigatuma dukanguka mu mitima. Muzumva intambara, amakuru yayo mwumve n'impuha zayo, mubibwirwe n'amaradiyo n'amateleviziyo, mubisome mu binyamakuru, muzabyumva. Nyamara kandi ibindi bizabageraho. Abantu benshi ngira ngo bamaze kubona izi ntambara, uko intambara ziri mu kuba, n'izindi ziri inyuma zikomeye kuruta izabaye. Ikindi kandi kivugwa Yesu yavuze, avuga ngo hazaza abantu benshi babayobya. Barya nababwiye mu mwanya, bazaza abadokiteri n'abandi bafite umugambi wo kugoreka ibyanditswe ngo bayobye abantu. Iminsi ibiri ishize umupasiteri wo muri Utah yarampamagaye, ambwira ibya mugenzi we wigisha inyigisho ngo zateye urujijo mu bakristo. Baramubaza ngo inyigisho z'uriya mugabo ziri ku rubuga ko zaduteye urujijo, yavuze ngo gukorera ijuru ni ugukubagana. Gukorera ijuru ni ugukubagana. Ati yego, yavuze ngo mbese abantu barushye ko barakorera Imana, ko barakorera ijuru, barakubagana. Ijuru ntabwo rikorerwa twararigenewe, none mugende mwicarizo ngibyo muri mu bivemo, none twagize confusion dutabara. Harambaza ati none ubivugaho iki we pasiteri? Namba ndetse wamushubije iki? Ambi bice bigera kuri 7 yatanze, wagize neza. Niba uwo muntu yaragamije kubwira abantu ko gukorera Imana atari ngombwa, kiyasobanuriye abantu, ntabwo mukiri ubanza kuko sinazikurikiye inyigisho se ngo menye neza icyo yaragamije kubwira abantu. Naramubwiye numva niba utarabikora utegura inyigisho zinyure mu rusengero, kuko abantu bazifashe deje zinyure mu rusengero. Mu by'ukuri gukizwa ntabwo dukora imirimo ngo dukizwe huya, agakiza kazanwa no kwizera gusa. Twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Umurimo Yesu yakoze ku gakiza urahagije,
kandi iyo wizeye Yesu aguha agakiza ke. Ariko iyo umaze gukizwa ukorera Imana. Igice cy'imirimo ku muntu wakijijwe ni ngombwa. Niyo mpamvu Yakobo avuga ngo iyo kwizera konyine kudafite imirimo kuba gupfuye, ko n'abadayimoni barakugira. Kumenya ko Imana ibaho n'abadayimoni barabizi. Rero umuntu, abantu bigisha bakavuga ngo oya, ibyo gutanga amaturo, ibyo gutanga icya 10, ibyo gusenga mwiyirije, ibyo kwirirwa mukora imirimo, bashaka kubwira abantu ko ngo bicare bidamararire. Ariko mujye mwibuka ko ubwami bw'Imana buharanirwa. Yesu yaravuze ngo abanyembaraga nibo bazabugeramo. Kandi wibuke ko ingororano zivugwa tuzahabwa zizava ku mirimo twakoze. Mukenera gusoma ibyo. Ubwo ni ibihe by'imperuka, haza abantu babwira abantu inyigisho zinyuranye n'izo bakiriye. Intumwa Pawulo yaravuze ngo nubwo yaba ari marayika, mwumve namwe ibintu babikomeye, aravuga ngo nubwo yaba ari marayika waza akababwira ibinyuranye n'ibyo twababwiye, uwo nawe ntimukamwumve. Nubwo yaba ari marayika atari umwe. Inyigisho nzima wumvise uzikomereho, kandi ijambo ry'Imana rikwiriye kuba ari muri twe, rigwiriye cyane, rifite n'ubwenge, kugira ngo tubone uko duhangana n'abarya batuyobye. Hazaza abigisha, haza abahanuzi, haza abantu benshi bashaka gukura abantu mu byizerwa, bayobya itorero. Ariko dukomere ku ijambo ry'Imana, tube ku rufatiro. Kindi Yesu yavuze nanone, yaravuze ngo uretse iby'intambara hazaba n'inzara. Ubu turahaze hano muri Amerika. Ibibaye uyu munsi nta muntu wari uzi ko bishobora kuba. Turi mu nama y'abapasiteri ejo, benshi hari uwabaje ngo ariko ikibazo nagize cyandemerereye ni gute ibi byabaye, abasenga Imana tutaramenye ko bigiye kuza, ngo tumenye n'impamvu zabyo n'ukuntu bigiye kugenda. Biratugoye kumva ibyo bintu, twabimenye hamwe n'abandi bose bidutungura. Hari uwari uzi ko burya ku kazi kawe wari uriho mu minsi mike, wari uzi ko bakubwira ngo nta kosa bakoze, utakererwe, nta point bakwanditseho, nta akazi karashize? Wari ubizi ko bigiye kukubaho? Hari ibyo bijya guteganya muri banki ngo hari bazagura mu kazi kanzigame, ntabwo ubizi, byakubayeho. Ujya kwisanga uri mu rugo watashye. Abategetsi b'iki gihugu iyo mbarebye kuri televiziyo nkumva nibyo barimo kuvuga, batanayimvane ngo kuki abanyabwenge batabibagejejeho kare ngo mushobore kwitegura ibitaro biye byarubatswe mono mwakirira abantu, hoye ku umurengera w'intumba abantu bapfe gutya. Bigaragara ko twabuze abantu bahumekeramo, bibafasha guhumeka. Nta ibitaro byamaze kurengerwa, kuki bititeguwe kera? Nizo mpaka barimo gutana. Ariko hazabaho n'inzara. Umuntu Imana yatumye ngo ashire ubutumwa itorero, mbona umwanya wo kubushitsa. Imana yaravuze ngo yatumye ubutumwa ku itorero ubu kuno kwezi gushize. Yaravuze ngo mugende ubwira abantu bose ngo ikimubonye kibaye ni ikintu gito cyane, nubwo kibababaje, kibagoye, cyabaye nk'umurengera, ni gito cyane ku bintu biri inyuma. Ntabwo ngiye kubatera ubwo bariko iby'Imana yishuye. Twafashe umwanya wo kugenzura ubwo buhanuzi, turareba, turavuga ngo reka butangwe. Inyuma y'iki hari intambara. Imana aramubwiye ngo hari intambara zikomeye cyane zitigeze kubaho, kandi nagira ngo mbabwire ko singiye kuvuga ngo zirabera he nahe, ariko izo ntambara ziramutse zibaye, timute isi yaza irimo guhindukira. Nyuma yaho hakurikirwe n'inzara n'ingaruka z'amabomba azaba yatewe zitera abantu gupfa, umwuka wazo bice babegire indwara nyinshi. Imana iramubwira ngo ivyo birakomeye cyane kurusha ibyo mu guca mu mwuka. Iramubwira ngo umva ikibiteye niki, itorero rya Kristo ntabwo ryahagaze neza ngo rikiranuke, rikora ibyo gukiranuka, risenge,
ngo iyo risenze rijya rizitira imigambi y'umwanzi ntiyinjire mu isi. Kandi niko bimezega ubu twaradamaraye, abasengaga ntibagisenga, abantu ntibakihana ibyaha, abantu ntibacyumvira ijwi ry'imbere ry'umwuka ribabwira ngo iyi murimo nibi. N'ijambo ry'Imana abantu bararihuzwe, hakurya umugore asama agahugwa ibiryo bimwe na bimwe akabyanga. Ubushize baravuze ngo wagiye gutanga ijambo ry'Imana abari kuri screen bareba cyangwa se abari live bahita bava masigara umubare muke, bategeka ko koraririmba nirangiza bakigendera. Reka mbibusiki rero mba mutarakibuka neza, ijambo ry'Imana rigirwa umusingi. Hari ibintu bibaye umuntu wese yibaza. Umuntu yarambwiye ejo bundi nawe umusore muto aravuga ati ibintu birantunguye kabisa, kwiteraniro namara ibyumwe bindasirimba rwose pe birantunguye. Ariko aravuga ati kinejeje gusa nuko nshobora kuzuka saa 5 nambaye ibutura ngahita nicara iteraniro, ahubwo muzakomeza rya teraniro live kuko ryo rwose nari kurikiye nambaye ibutura nahise njya mu ntebe numva ni sawa. Ibihe bidasanzwe iyo bibaye umuntu yifata muri ibyo bihe nk'umukristo afite uko akora, afite uko abaho. Nanjye nka pasiteri sinarinzi ko muri urusengero ku cyumweru ntumva barya abantu bakubitira Uwiteka imigeri, ntabo ndimo kubona kandi barahari. Ibyo byantunguye nanjye pe, n'ibindi bitari ibyo byadutungura. Ariko Bibiliya ivuga rero ngo tugire ubwenge. Ndaza kubaha inama gato mbere ko kumbagarika ibi bintu. Rero narigiye kuvuga ni ubwo butumwa Imana yatanze buravuga ngo abantu bagende bihane. Musome ijambo riri muri Luka ni ibice 3 ngira ngo ari ku murongo wa 2 kandebe neza, kuko niryo jambo ryatanzwe igihe Yohana yari kuvuga ngo nuko mugorora inzira z'Uwiteka. Ubwo icyo cyanditswe cyaratanzwe neza kugira ngo gisomerwe abantu bakurikira ubwo butumwa, kuko ibihe biri inyuma birimo kuza ntabwo ari ibihe byoroheye abizerana mba abatuye isi muri rusange. Ndebe ko mbona umutangwe ni ku bice bibiri ahari byenda Luka ni 3 hari niko bimeze ngira ngo ni 3 ibice 3 by'ubutumwa bwiza bwa Luka, uhereye ku murongo nyine wa 3 kugeza kuwa 9. Sinsoma ubwo butumwa, ariko ubutumwa buhari n'ubwo kwihana. Mwanya mfite ntabwo ari munini, ariko ubwo butumwa Imana yohereje ni ukuvuga ngo itorero bababwire bihane nibarangiza basenge, kuko ibiri inyuma birakomeye kuruta ibihari, kandi bihanye bagasenga bituma ibyo bintu bidashobora kuba. Niyo bibaye ntibizana ubukana bwatuma abantu barimbuka. Ubwo butumwa mu bwakire kandi mu bukorere nk'abantu b'Imana, aho umuntu wese arasuzuma inzira nze yihane yisubiremo. Muri ibyo bimenyetso byose Yesu yatanze bizabaho, ndagira ngo nsobanura aya magambo gatoya. Ubundi biri mu buryo butanu ibyo bimenyetso. Umuntu yabifata mu buryo butanu ibyo bimenyetso. Ibimenyetso bya mbere bikubiye mu bihugu. Uko ibihugu biri ku isubu bikomeye bizasohoza ubuhanuzi bw'Imana. Ibihugu bizasohoza ubuhanuzi. Nuko ibimenyetso bimwe tuzabisoma, tubisomere mu bihugu, tubisomere muri za nasiyo ziri ku isi. Ibihugu bikomeye bizasohoza ubuhanuzi rwose kuko ijambo ry'Imana ribivuga. Ikindi cya kabiri, kabye ngivuga ibihugu narimba bw'Isiraheli izagira uruhare runini mu gusohoza bimwe mu bimenyetso, kwerekana ibimenyetso ku bantu. Hanyuma ndetse n'Uburayi n'Uburusiya na kino gihugu cya Amerika, nubwo kitagaragara cyane mu byanditswe, ariko kizagira uruhare runini mu gusohoza
ubuhanuzi bw'imperuka n'ibimenyetso. Ubundi mugabane wa kabiri w'ibimenyetso uri mu buryo abantu bazabaho, uko abantu bazaba babayeho. Murabona Yesu yaravuze ngo uko byari bimeze mu minsi ya Nowa n'iminsi ya Loti, aragaruka ngo uko abantu bari bameze, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, bararongorwaga. Ariko icyo yavuze kuri bo, yaravuze ngo abantu b'icyo gihe ntibigeze bita ku muburo, kugeza igihe ibintu bibaye bibageraho batabyiteguye, batabizi, bararimbuka. Aravuga ngo no kuza k'umwana w'imana kuza bakomeza, abantu bazaba batuye isi muzabireba, ntibazaba barire, ntibazaba bari maso, ibintu bizabatungura, bazaba bameze bari. Abantu bakunze kuvuga gusa ngo hakorwa by'ibyaha, niko ko hakoze ibyaha byinshi, ariko uko abantu bari bateye, uko bari bifashe nuko bari bitwaye, nta numwe wasobaga ngo avuge ngo ariko Imana iravuze iki ni ikimenyetso, umuntu yakora ibi, umuntu yagira ubwenge. Ngo bose bameraga nk'abarangaye, kabatitaye ku biri no kubiba, mbese abantu bakumva ntibibareye. Kugeza umunsi Nowa yinjiye mu nkuge, kugeza umunsi imvura yaje, bakarimbuka bose, kandi barumvise ubutumwa. Ubu hariho gusuzugura, ubu hariho kutumvira, ubu hariho gukomeza umutima, abantu ntibumva ibirimo gukorwa n'ibirimo kuvugwa. Icyo nabasaba bakundwa, mwumve icyo Imana irimo kuvuga muri bino bintu. Hari igihe Imana ivuga icecetse ntisakuze, ariko tukumva. Kuko hari icyo Imana ivuze mu by'ukuri. Muri iyi korona hari icyo Imana ivuze, kandi abantu bose n'abatize baravuze ngo tumenye ko Imana iri mu ijuru, kuko ga ivuze ituje. Abanyamerika bari baravuga ko turarwana n'umwanzi tutareba. Iyo aza kuba ari nk'umwanzi wabateye barebesha amaso, za misile zabo za rutura baba babisohoye. Ariko batewe n'umwanzi batareba, kandi anganikiza. Iyo virus ukuntu yanduza yabananiye gukontorora. Narebye ukuntu baba bashaka imiti bafite ibibazo. Abaganga b'abanyabwenge bashaka urukingo, bashaka umuti, koko biragoranye. Ariko twibaze, ijambo ry'Imana avuga ngo abantu b'igihe cy'imperuka bazaba bateye gute. Pawulo aravuga ngo bizaba ari ibihe birushye birimo abantu bateye uko, abantu bikunda cyane, ba selfish, abantu bikunda ngo iki, ku buryo utita no kuba muvu, abantu bikunda cyane, kandi ngo bakunda ifaranga, bakunda impiya kuruta ibintu byose, babe kandi abantu bikakaza, birata, bishira hejuru, batumvira, batumvira abayobozi, batumvira ababyeyi, abantu b'intumvira. Kandi ngo abantu bakunda izo kwinezeza. Nabonye kuri beach ya Miami muri Florida, hari abantu beze nk'umusenyi. Igihe bari ko bavuga ngo ni stay home, bo bari bambaye ubusa, abakobwa n'abahungu n'abanyina n'abase. Kuri iyo beach barayigaruraga abanyamakuru kwerekana ikibazo abantu batumva. Bakavuga ngo turi muri spring, nimba ari byiza bihari ubu ngubu ni muri spring, turaza hano. Bari bageze muri degree ya 80, bavuga ngo kuba hangaha ku mazi gatunejeje cyane, bambaye ubusa, ubirebye ari biteye ubwoba. Niki ijambo ry'Imana, hazaba hari abantu bameze batyo, bakundi banezeza aho gukunda Imana. Hanyuma aravuga Pawulo ngo icyo gihe hazaba hari abantu bakurikiza imihango y'idini, baza gusenga, baza kuririmba, babwiriza, bakora ibintu, ngo bakagaragara ko ari abantu bera b'Imana batunganye, ngo ariko bahakana ingeso zabo zigahita zihabana n'ibyo bavuze. Kubu ngewe nkaba ndi hano mbaye mbwiriza aya magambo y'Imana, uko mbayeho n'ibyo nkora bigahita binyurana. Uravuga ngo uzabibona, uzabivuga ngo uriya nawe ni umukristo. Numusanga hanze usanga ari mu bikorwa z'abanyabyaha byabise. Ninjira mu nzu ku cyumweru mu rusengero, ubona yambaye wa mwenda wundi, ariko hanze yambaye undi. Pawulo aravuga ngo izo bihe bizaba birushya cyane, bizarangwa n'abo bantu bameze bati. Naringize rero ngo umwanya wacu urimo kugenda, ntange inama gato mbere ko nicara. Ibi bintu bimeze gutya niki Bibiliya idusaba.
icya mbere iradusaba kumenya ibihe turimo, kubireba no kubimenya. Mwubura amaso murebe irimo gutambuka, mwoye kumera nk'abahumye. Ntabwo turi mu mwijima, turi mu ijoro, turi abantu, turi mu mucyo. Turebe, twige, tutahure ibirimo kuba. Icyo ni kimwe ijambo ry'Imana risaba bizera. Ikindi cya kabiri, kudahagarika umutima, utagira ubwoba. Guhagarika umutima urabizi, ubwo babura gutashye, ukumva ngo ufite ejo hazaza, ibikomeye, kuko ibingibi birabanje kubaza n'ibindi bikomeye biteye ubwoba, hazaza ibintu biteye ubwoba. Ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo ntimugahagarike imitima, kuko ibyo ntibizabura kuba, ibyo bizaba. Mbibabwiye bitaraba ko bizaba. Nimubibona ntimuhagarike imitima, ahubwo muzarusheho gukiranuka no gusenga no kwizera, kuko wa mukiza mwizeye azaba ari hafi. Amen. Ngo mwebwe ntimugakuka umutima nk'abantu, ntimugahagarike imitima. Ibyo ni ibimenyetso Yesu yadusigiye bizabaho mbere ko agaruka kutujyana mu ijuru. Ahubwo aravuga ngo muzishimire mukumbure kuza. Ubu dukumburanye ko tubonana twese ku cyumweru, umunsi twahuye tuzahoberana cyane tuvuga amakuru ya corona. Ariko habaye kuba abantu bakumbuye na Yesu. Umunsi tuzahura nawe, umunsi abizira barawukumbuye cyane, kuzabona umwami twizeye ibihe bitambutse kugeza na n'uyu munsi tukimutegereje. Abantu benshi bakumbuye kuza kwe, bakumbuye igihugu cyo mu ijuru. Ntimuhagarike imitima ngo mugire ubwoba. Ikindi, mube maso, musenge. Ivyo nimubona biri kubaho, baravuga ngo mwebwe bizababera igihe cyo kuba maso no gusenga. Kuba maso ni ukutarangara, kuba maso ni ukwirinda, ni ukuba ukambitse mu mutima. Ikindi avuga atangaho inama, biri tangaho inama ni iki? Ni ukwihana no kwiyeza. Kwitegura k'umukristo ntabwo kandi bisaba ngo kubera ko corona yaje nubwo itabihari, dusabwa buri munsi kuba twitegura. Kuko ibyiringiro byacu nubwo umuntu yapfa si ikibazo, ariko yajya mu ijuru, yahura n'umwami we. Umuntu agira umwete wo gutunganya ubuzima bwe, yiyeze, yitunganye, yiboneze, ave mu ngeso mbi, k'umuntu utegereje guhura n'umwami we wamucunguye, yamuviriye amaraso, ugiye kuza vuba kujyana itorero. Kwihana no kwiyeza ni inama Imana itanga. Ikindi ni ukwitandukanya n'inshuti mbi, n'inyigisho mbi, n'ibiyobya bitandukanye, n'abarya bavuga ko bera bakana imbaraga zabo. Murazi ko iyo umuntu yifatanyije n'iby'isi aba umwanzi w'Imana. Iyo abaye ukunda isi cyane aba umwanzi w'Imana, kandi iyo akunze Imana cyane nabyo isi ntimukunda. Imana tugirire neza, idufashe. Ku cyumweru tuzakomeza aha tugeze, ariko mureke dusenge Imana, mureke dusabe Imana iduhe imitima ikangutse, Imana iduhe ubwenge, Imana idusubize mu bicaniro, Imana iduhe ububyutse. Ndiko ndizera nanjye ndashidikanya ko nyuma y'ibi bihe nitubivamo hazaza ububyutse. Hari igihe Imana ikubita inkoni nk'uku kugira ngo igarure abantu bihane, hanyuma imbaraga z'Imana zimanuke. Ndizera ko amatorero ya Amerika amenshi ubu yakinzwe, nayo mu bindi bihugu ibihe nibivamo bazinjira bashaka maso y'Imana, bazinjira basenga Imana, kuko bamenye neza ko nta mbaraga zihari z'abantu, nta bwenge buhari bw'abantu. Ikihari ni Imana mu ijuru, nifite kontrole y'ibintu byose. Twebwe abizera turahirwa, tuyifiteho umwungeri, tuyifiteho, twayigize ubwihisho bwacu, ntabwo badufite. Dukomezwe n'umwami kuko abaririmbyi baturirimbiye, imitima yacu ishikamirizwe ku ijambo ry'Imana no ku mwami wacu Yesu Kristo, azaturinda tuba amahoro. Imana ituganze mu izina rya Yesu, amen. Fatakanya dusenge Imana umwanya muto cyane, dusengere iri jambo nawe rigufashe mu buzima, hanyuma kandi rikuyobore. Mwami wacu Yesu, turagushimira kuko nta kibaho utakizi,
kandi natwe abari mu isi twese uratuzi cyane, abo wacunguye ugakiza. Waravuze ngo n'indete z'imisasi yacu urazibara, uratuzi neza, uzi uko twirirwaho n'uko turamuka, utugenera ibidutunga n'ibitubeshaho, haba mu gihe cy'ibyago cyangwa amakuba. Watunze Eliya mu gihe gikomeye, umutungisha amazi kuri ka kagezi, agaburirwa n'ibikona birakunda. Mwami wacu Yesu, ndasenze ngo wite kuba kwizera, wite ku bwoko bwawe, uduhe ibyiringiro, udukomeze imitima, uturinde gukuka umutima muri bino bihe, kandi uduhe gushikama cyane mu kwizera. Saba ijambo ryawe abo turisangiye ubaho umugisha, kandi ureke rigira imbaraga mu baryakiriye, ritugwe neza, turyishimire kuryakira, kandi riyobora ubuzima bwacu. Nanone kandi Mwami, sinabura gusengera abatuye isi, abatakwizeye bafite ubwoba, abadafite ibyiringiro muri wowe bahinze umushitsi, imitima ibahagazemo, ariko nabo turabasengera ngo bakumenye muri kino gihe, ugarure benshi ugakiza, ugarure benshi bakumenye, ubabarire abandi ibyaha, wirengagiza ucyanirwa ko abandi ahubwo ubabarire, hanyuma urehereza abantu kukugarukira, abantu baguha imitima yabo, abantu kandi bakurikira inzira zawe, abantu kandi bayoboke Imana, bagire gukiranuka guterwa n'ijambo ryawe. Mana, abana natwe muri uyu munsi, uhumugisha amagambo yawe dusangiye, uhumugisha imitima iyakiriye, amahoro yawe n'ubuntu bikomeze biganze imitima yacu none n'ibihe bidashira ku bwa Yesu. Amen. Mana iduhane umugisha. Mwakoze.